bwiwe wumvishe rekodi yuko yiyemerera yuko video azicuruza kandi video ziracuruzwa koko. Hano mu Rwanda hari abajeni bakoresha app yitwa Exoti. App yitwa Exoti. Rero iyo app waba uri umuhungu waba uri umukobwa ubu yiriho mu rwego rw'ikirwa gucuruza ibyo ukora. Nimba uri indaya, nimba uri umucuruzi w'amavideo, nimba ukira pixi urazikina n'ibyo. Niyo ya mpana acururizaho. Oya. Barakubaza ati niyo ya mpano acururizaho ukavuga ati murabizi neza. None se wabukoresha nkubaze wabukoresha ati ndarajya nyikoresha nkabura kukubonaho. Ninde arimo aravuga mu biririmbo kuri ibi biririmbo subiramo uvuze gute? Ndi kukubaza wabukoresha ati ndanajye nyikoresha nkabura kukubonaho. Awanye ikibazo nuko barimo baratwicira akazi. Bari gucuruza nabi, bari gutuma tudacuruza. Bacuruza ibyabo bareke gufungisha abantu kuko bifata video ubishaka unayitanga ubishaka nta gahato karimo. Banyarwanda kazi munyandikire muri comment kuri Jihad. Erega nta muntu umuturi kunnya birambomora. Godfather. Sagara. Yo. Ingira ngo wabyumvishe. Ariko se ndumva. Kasiya burora wede. Uro musajja mu binyo. Kimwe tuvugisha abantu kandi jewe reka mabwira ikintu kimwe. Ngo difata yabwiye ibintu kakunyu. Ngo difata ntabwo ngira inshuti. Ntabwo ngira inshuti nta numwanzi ngira. Bikumwe ngiye mu nakora ibyiza nzamuhinda bose. Baravuga umuntu nakora ibi nzamuha nyina. Baravuga mu Cyongereza yego ngo he or she that laughs last laughs best. Ibi bintu ntabwo nari nashatse kubivugaho ngewe kubera bari ongera bakavuga mu Cyongereza what goes around comes around. Thank you so much. So urukunyumva ya mpano niyo batamufunga. At least abantu bari barumvishe ko yaravuze ko ari ngewe ndi inyuma y'amavideo ye. Uyo nawe nahohotewe ntabwo uretse gato uzi umuntu wari urukumbwira ejo ngo uraza urashaka kurya umuvugisha namuhaye biriya urashaka kurya umuvugisha uramwibuka ejo namuhaye biriya biboro urumva arambwira ngo wamenyera ko yampana ari mu Rwanda cyangwa ntaragaruka. Reka urumva umuntu ushaka just warninga nshaka kumugira inama ni Eric Semuhungu. Eric Semuhungu urabizi ko mukunda cyane ino mihanda tuyitindanyemo ya mpando mugendere kure. Reka kwangisha iyo ni mu nyangire ntabwo ari mu nyangire. Baravuga ngo birds of same feathers flock together. Urumva ibisa birasabirana. Birds of same feathers flock together. No kuvuga ko iyo bakubonanye n'umuntu ukora ibintu bashobora kwibaza ko nawe ubikora. Ndakubaza ikintu kimwe. Indaya zirajyana ngira ngo wumvishe Divine. Ndi kukubaza ikintu kimwe utumva. Wewe urabona kuri twabonye kara kabuno ka yampana. Urabona ukuntu wabonaga kiriya cyane ukabona ari igitomato. Mwebwe ubwo mwarangariraga kiriya gikobwa Semuhungu yabonaga kabuno ka yampana kasikyaka ngari ya mari. Thank you. Urumva
Semuhungu we yabonaga kariya kabuno ka yampana nasema ngariya sosi mwebwe ho mwari muri aha niyo yaba ari ukuvuga ngo Semungu yabonaga akabuno agahita agakunda n'iki baca umugani mu kinyarwanda ngo uyo batereye amagara hejuru buri umwe asamaye. I know noneho Gasuku yaje aha ariko hano hahiye rega se waruriye nari niryamiye naguhamagaye nari mfite umuntu bita DJ Brian mfite umuntu bita Tesha mfite umuntu bita Gasuku maze barahanya basiga batabaheshye amagambo ntago kuva pastor yaransengeye amashaka kuyumva. Banyarwanda kazi mutarakora kuri iyo goro pastor yamwe wari kundeba ariko nani p wa mujana giye time B urihe zamuka no gufollowing imfura ya mama ubwo ibintu by'ibitangaza bani ndumva hano dusigiye dufite uyu mwaka ntabwo uri buze kurangira time B na time ako sene nani ndimo navuga duze ko okay kazi muvanaho zino Galaxy please munkure zino Galaxy asigaye weshatu zonyine muzikureho Dumba ya mpano mbere yuko ajya hari ibintu mutazi reka kese zirakomeye mbere yuko ajya gusambanira mu Busanza ku wa mbere izi video zafashwe ku wa mbere reka ariko yagiye yamaze gukubita umugore amugize intere Jesus zamuka urabyumva so ibi bintu ntabwo rero ngo difata abantu mwakomeje kunyandikira ari benshi ariko Duma ntabwo Jesus God have mercy zishizeho n'ukuri kw'Imana Dumba mu bintu nakomeza kwihanganira ntabwo birimo ariko ibinyamakuru byanditse kuri ya mpano ndavuga niwi ukimbwira ibyo bintu nahise nkubwira gute nahise nkubwira ati Godfather kumenya umva se mvuga abantu bamenya amagabo nakubwiye Godfather akimbwira ko ibyo bintu abizi namubwiye ati Godfather waruzi ko kumenya amakuru nuyatange ari icyaha werewere ati waruzi ko kumenya amakuru nuyatange ari icyaha Dumba waruzi ko nje ntabwo nagombaga kukubwira ngo Godfather ngo inkuru yitangaze ngo cyangwa Godfather ni ukugukanga nkakubwira ati ubu ngiye guhamagara yego buriya birababaje kuba ushobora kumaranye nanjye igihe kingana gutyo utari wansobanukirwa ngo umenye ugomba kumenya Godfather naravuze ngo naritegereje ndareba ndavuga ngo aho kuba ikibazo reka mbikimara unyumva shawuri ikimara pe bivuze ngo nacuzinze kuba ikimara ninjye wabihisemo kwigira ikimara bivuze ko ntari ikigoryi ahubwo nahise kwambara uwo mwambaro ikimara n'icyo gitandukanira he ikimara urukumva bidafite ubwenge so no kuvuga ngo no gukora ibintu bitari mu ubwenge so no kuvuga ngo umuntu ushobora kuba ikibazo urimo kumva no umuntu ushobora gukora ibitangaza agakora ibintu bitakorwa n'abandi ariko noneho iyo urebye ibyo bintu bishobora kuba ikibazo kandi iyo uteje ibibazo bya bibazo birakugarukira bikugira ingaruka bona bundi baravuga ngo hari urabyibuka muri secondaire ibintu barabyigisha ngo bize mu isomo bagashiraho ngiye nubwo ntemera aya masomo kuko urukumva yarimo rifitemo amacakubiri which I don't believe iri somo batwigisha bavuga ngo there's a between itandukaniro riri hagati y'abanilotike n'ababantu Nilotics and Bantu yes ababantu bari ikintu bagiye gukora bakakitegereza bakareba inyungu bagiye kukivanamo urimo kunyumva bamara kubona ziriya nyungu
bagahita bakora action ya kiriya kintu. Mm. Zibiri kubyumva. Wigiye he? Like they see the interest bagahita bakora action. Différent yabo n'abanyilotike, ngo umunilotike areba ikintu agiye gukora, urimo kunyumva, akareba inyungu agiye kuvanamo, we aho kugira ngo ahite afata action nawe, no, akamanza agasubira inyuma, akareba ingaruka zigomba kuva muri action agiye kureba gukora, akamanza agashaka igisubizo cy'ingaruka cyazaza kivamo, akabona gukora icyo agiye gukora. Yes. Ukaba ukora gute muri ibyo byombi? Listen to me. So urukunyumva rero ngiye ntabwo nemera inyito bavuga ko bamwe n'abanilotika abandi ari abantu bakora ibyo bintu, no. Oya, abo nge ndavuga abantu bagira gushishoza n'abantu batagira gushishoza. Abantu badahubuka. Naho birabyo ni ideology y'ubugori y'uvuga ngo n'abanilotike n'ababato. Kuko abantu baratekereza that's the ideology n'inyigisho z'ubugoryi bazanye. Ahubwo bari kubyitirira abanilotike n'ababantu kuko bakora amacakubiri, ahubwo bakavuga ngo the smart people urimo kumva na stupid people. So reka mvuge ko abantu bafite ubwenge cyangwa bashishoza, areba ikintu agiye gukora, akareba ingaruka inyungu zirimo, ariko mbere ko afata action inyungu ntizumumu mu maso, abo akamanza akareba n'ingaruka zakivamo, akazishakira igisubizo, agakora action. Umurundi agahita avuga nawe ati duga kwijambo. Kuduga kwijambo, before I act or I take action ku kintu cyose n'abagiye gukora cyangwa kifitiye inyungu cyangwa kitafitiye inyungu, ndamanza nkareba ingaruka cyangiraho, maze ngashakira inyigo izo ngaruka, namara kubona izo ngaruka zidashobora kungonga, abona kugikorera action. You know what I mean? Ndakumvisha. Uranyumvisha? Umugande yaravuze ko tori mwavu umutego gwa mwavu. Tori mwavu umutego gwa mwavu ntabwo ukennye, ariko igitwe cyawe kirakennye. Thank you so much. There we go. Kuvuga ngo Dumba igihe kizamera, hari igihe cyageze urambwira ati ngo Godfather mbona ushobora kuba ufitemo ubwenge. Narakubwira ati Godfather ushobora kuba ufitemo ubwenge, ikibazo wagize ntabwo wabonye amashuri nk'ayanjye. Amashuri wabonye atuma wikinisha imbere ya kamera, yo ngayo arakagenda uko. Oya ntumbwire ko nanjye byanjye byasohotse hanze. Bidasohoka bitangora indirimbo mutanyishirayo. Ntutwekinga bitandukanye na biriya bindi byo mbona. Noneho simbiheruka. So urimo kunyumva? Ariko vuba hano zatwakiga abanyarwandakazi mu ntegereze. Ugitwekinga ukicuguza ikibuno, ntabwo ibintu by'amatiku wabyisangagamo, none utangiye gutangirwa ibego muri RIB. Wasubiye gucuguza ikibuno ukareba niba uzahurira n'ibi bintu. Cyokora yampana uzi ko Divine yavuze ko ari indaya, hakaba nta n'umuntu n'umwe yigeze amuforowinga. Ariko Divine ubu koko habuze n'abantu bagiforowinga. Reka mu following je Divine kan following indaya. Habuze abasiriya. Urukonte rwo ruri muri private, niyo mpamvu. Iki gikonte cye kiri muri private. Ndagikandaho bikangara. Ndazuguma zihisha. None sinkora Sylvie. None ibintu bye biba biri private n'ubundi ntabwo biza ku karubanda. So urukumva rero dukomeza iyi nkuru y'uyu mujene Dumba, ubundi wafunguyeho gatoya akwereka abandi gukora abantu mu mufuka. Reka njye mfungure turebe. Masiba yari hari. Atugende njye mfungure. Fungura. Domingo, bravo. Time B. Raho neza Godfather. Nyimana kwa Dumba nicyo kintu cyonyine nagusaba, kandi ndabizi ko rwa na Jendo uri umuntu wanjye. Nyimana kwa Dumba ndabizi ko ibintu bifitiye ububasha. Divine ucuruza amagara, reka nkubwire ngo umpayemo akanya gato biraza kumfasha.
mu ntapingire screen urukumva nk'abantu mwareke mutazi iki kirobezo ngo ni ntuza ngo ni ya mpano mu buzima w'ikigoryi nabonye urumva Dumba yo nkuvanye inkeke ku gakano I know ugomba kunshimira gazi mutapinki Dumba